gusenga cyangwa hari n'ibindi bintu bijyanye n'amahanga n'ubuzima bw'ibyaha kuba ndatanga itangazo harimo gutegura rero mesaje tuzanye ni mesaje iya mbere ni kubashimira indirimbo zakorewe rero muzaba bari kwagomba turashimira cyane iri torero uburyo bwo gushaka gahunda za leta twamashimira ibyemezo turabashimira yuko ejo bundi hari abantu baje murabakira n'abatari bakiriwe barabakiriye iyo dushobora n'umwihariko ugeze kubatira ibyuma turi mu matora uza kubona ibindi ntabwo ugeze kuhakana nabyo byagerageza uriya uza kumagana nabyo kugira ahangaha umwara ko utarimo n'agakoresho rero mpamvu mvuze umusaza ibyo bwizengere wenda izo ndi gupfa vuba vuba ni uko itorero n'ubuyobozi bwite bwa leta birafatanya njye ni ukwishyura mu giti cyanjye no gutekereza hari uri urusengero rutari rwafunguriye baza kuza kurufungura waza kumva hameze gute n'ubu imbere yabo hageze mu inama zo kuza gukora n'abagiye kuzana abasare rero abantu bagiye n'urusengero ukurikije ahantu agace runini mwabafasha ariko nabo bamara kumufungura ukamenya ibyo gukora hari icyo mwakoze gusa muzongera asiga amarangi urabona mwarakozeho gakeya n'utundi n'utundi ariko nta bwisungane rero wumva ari ubuyobozi namwe bituma tubafatanya kuri iki nyamukuru cy'uyu munsi tugiye kurangiza umwaka ariko tugiye kurangiza umwaka gikomeye ko covid yaraje abantu bafata nkaho ari ibintu bisanzwe ni indwara y'abakire indwara y'abazungu tujya muri ubu none tugeze ku rwego aho umuyobozi atagomba kujya iwe umuturage atari yaje ubuzima bwe wenda mu byumve gutyo wenda mwe murabizi cyane kuvuga ngo umuntu atungwa n'umwuka wera cyangwa n'ibiki byose ariko uje hano mu rusengero ntubone bano bantu baje gusenga hano kugira ngo ufate n'abakwica birumvikana ko bimeze aramusoze n'umwarimu baramushyize aha ngaha agasanga mwese mwanza kwinjira ubwo yabakiri aha ngaha oya njyewe n'umuyobozi na mugenzi wanjye twazanye misiyo dufite ni ukugira abaturage bafite ubuzima bwiza iyo izuba ryavuye turababara iyo umuturage yaraye ubusa turababara kuko ntabwo wavugisha umuntu ushonje turumvikana ntabwo wavugisha umuntu urwaye izuba rero ryaratse ntacyo twabirenzaho ibyo ngibyo biraturenze rero ikibazo dufite muri iki gihe ni uko covid ikimara kuza twabuze uburyo butandukanye turangiye igihugu cyacu gisaba icyadufasha n'ibindi ariko ntaragera ku nyungu ibyoroshye bihari ibyo tutishoboye nibiriya barimo gukora niba gitarana abantu benshi umuntu akabanza akamwandika amahana n'ibindi ikindi ni ukwambara agapfukamunwa kandi neza utakambaye umuntu kukanana icyo ufite ibindi byose ni ugukaraba ukuye mu bantu benshi ushobora kuza aha ngaha mugenda no guhimbaza imana wambara muri mugenzi wawe ariko uramutse uri hano uhuye n'undi muntu utizeye wajya kwinjira ukaza ukarakuza n'amazi meza n'isabune rero leta yacu igira uruganda rw'inkingo rwongeza ku nkingo twasabye yuko igihugu cy'u Rwanda gitanga imibare ingana n'abaturage bacu bakeneye gukinga baduha za nkingo ingingo zimaze kuza ikibazo gikomeye gihari kubera ko bamara kwikingiza bakanika mu mashini isi yose ikibibona ni ukuvuga ngo none ubu ngubu ujya kubona ikibi iyo barebye abantu bamaze gukingirwa n'uwari ingingo baduhaye basanga dufite inyuranye n'ibihumbi 10 mu Rwanda reka nigire iwacu muri rugo njyewe ubwanjye nk'umuyobozi wa rugo mfite ikibazo cy'abaturage barenga 500 ntazahabwa ingingo zaraje zitegereza abantu bakingirwa kandi abantu barahari mu yandi magambo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda icyakongera gusaba izindi ngingo nizo baduhaye turazikoresheje ikintu cyumvikana birumvikana bivuze ngo ubu
misiyo turimo gukora ni ukuvuga ngo umuyobozi w'isibo w'umuryango remezo wo mu iteraniro nk'uyu nguyu aramenya ngo umuntu atarakingiwe n'indi avuga ati yewe kubera mwe biragoye ariko mu isibo no ku mudugudu aramenya abantu bose batari bakingiwe asinye yuko nta muntu n'umwe usigaye utari wakingirwa na komite ye nanjye bisinye iby'umuyobozi w'umurenge nawe bisinye umuyobozi w'akarere nazo kandi bisinye abiyerekeza uvuga ngo uzagira ikibazo nyuma agapfa azize covid twe tuzabibazwa nk'ubuyobozi kuko twatanze raporo twanasiba icyo wenda bishobora kuba ariko kubaza ngo ese umuyobozi agira impungenge ku buzima bw'umuntu kurusha we nyir'ubwite niba dufite ingingo tukagira n'abaturage bashaka gukingira bakabanza gukingira uwo turimo gusaba zanyu bazatwongereza iyi kandi ingingo zigiye zirangiye inzabire kuko ni umuti bivuze ngo rero nk'ubu nka mwarimu wambwiye ati kuri ADEPR iwacu dukeneye ko mu dufunguro dufite n'abayoboke haza natwe njya gufungura urusengero rero n'abayoboke y'abatumiye kuri tubasanga nta bayoboke bahari twabafungura ubusubiza ngo abaturage bagomba bashonje ukabazana imodoka y'ibigori bahagera ukanabitanga ukazasanga unafashe ibigori byambereye hano aho wabisize wamwongera ibindi nicyo nabisabira wenda bagahanuza kuba mwarakingiwe ariko uzi ko ufite umwana utari wakingirwa nawe atari yakingirwa nakamuremeza igikoresho ubwo rero nyuma y'ibyo twaririnze ariko kubera ko leta igira umuntu tugenderaho hafite ingamba zikurikira nyamaso n'abeza